Nyine twe twavuganye ko ndi bumugurire amandazi nkanamufasha nk'uko twe dusanzwe tuziranye, ngo arama ku bintu aranyima, noneho abinyumye nawe mutwara telefone nawe ndayigurisha. Mu bintu byagenze wenda wasanga ari nka satani yananiye kujya telefone nyitwara, ariko njye nsanzwe niba rwose n'Imana kandi. Abavuga ko mukundana nibyo, ngo musanzwe mukundana? Tumaranye nk'icyumweru dufitanye ubucuti. Icyumweru duhuriye hehe se? Nk'ugenda nk'uko ugenda hose ugura ibyuma nkuzi hehe? Izina rya ndarizi ngaho uri uwa Kandi avuga ko Kayonza. mwari muziranye. Tuziranye hehe se? Njyewe umutima wanjye uranshinze ko nta hantu muzi, urumva sinzi yabarizwa, sinzi n'izina rye. Kuki ariko bakira mu mutima ngo umuntu ngo turaziranye gute? Umuntu wamuzanye telefone akayikwiba. Ngo hari hashize icyumweru mukundana. Icyumweru se kihe? Yaheruka kuza kugura ibyuma muri Gatoki. Umusore ukiri muto twamenye ko izina ryitwa Nshimiyumuremyi, akaba akomoka mu karere ka Kayonza, aho bamufatiye mu karere ka Gatsibo mu murenge wa Kabarore, bakamukubita habuze gato ngo umwuka uhere mu nda. Umuhungu akaba yisobanura agira ati: "Njye namuguriye amandazi ya 600, anyemerera ko ari mume ku bintu tugakora imibonano mpuzabitsina. Nyuma amaze kubyihakana nyihindutse, nanjye nishumbusha telefone ye ndayikomezanya. Nibwo abaturage bankurikiye antereye induru, bamfatiye mu mujyi wa Kabarore barankubita hafi gupfa. Ariko njye ntabwo ndi umujura, ahubwo nihimuraga kuri uyu mukobwa ntwaye telefone ye kugira ngo ngaruze amandazi yanjye ya 600 namuguriye." Urebye rwose ni satani, nsanzwe niba rwose ndaheje n'imbere y'Imana, nsanzwe niba sinjya niba rwose mu by'ukuri. Urebye ni Sinjya niba rwose pe, sabaze n'abandi bose. N'umuntu agushutse. Nawe ubundi kuvuga ngo Wowe sanzi. windeba, banza urebe iyo kamera. Nawe ubundi kuvuga ngo sanzi uyu turaziranye, ubu nagiye kubasaruza ibishyimbo namuzi uyu muntu. Hari abavuga ngo mwari munasanzwe mukundana, ngo n'ubundi mwabana. Abantu n'ubundi ubucuti si twabanaga, ariko twari dufitanye ubucuti n'ubundi busanzwe, urumva twari dufitanye ubucuti. Hari abavuga ngo n'iyi ntandaro ya telefone ngo nibyo wamusabye. Mu gitondo twahuye, ndajya musaruza ibishyimbo, yari nawe mfite n'ibyuma, bampamo inote y'1000 nayo yarahari, tujya dusangira amandazi, twaguze amandazi ya 600 turayasangira mu baturanyi wabo, kuko hari akaduka kahegereye, turayasangira. Noneho ubwo ukuntu ibintu byagenze wenda wasanga ari nka satani yananiye kujya telefone nyitwara, ariko njye nsanzwe niba rwose n'Imana kandi. Nyuma uyu mukobwa batwariye telefone akaba yihakanye uyu muhungu agira ati: "Nta hantu nkuzi, wanguriye amandazi duhuriye he? Kuri igisambo wowe, ahubwo ndashaka kunyishyura, ndetse ukanyishyura n'amafaranga nakoresheje ya moto yamvanye Gatoki ikaba ingejeje Kabarore kugira ngo ngufate." Umuhungu nawe akagira ati: "Wa mukobwa we, twasangiye amandazi, wagemereye kuri bumwe ku bintu, nyuma ukanyihakana." Filime ziri muri Kabarore muri iyi minsi, aho byarangiye bafashe umwanzuro abaturage kuhamagara mudugudu, igare bakaribitsa mu buryo bwo kurishingika. Umuhungu akavuga ko agiye gushaka telefone akayigarurira nyirayo, bakamusubiza igare. Ntabwo byari byoroshye muntu wanjye Kabarore, ariko bamukubise bamenaguye iminwa. Ariko nawe aragira ati: "Ngiye ntimumfunge igare, ndemera ndishingike, ariko ngiye gushaka telefone y'umukobwa kuko nta bujura bundi mfite, nuko nihimuraga ko yanyimye akabariro." Ni Setilenzo Kabasi TV Show. Kora subscribe cyangwa se ubireke, ibyo ngibyo birakureba. Kora share rata wiba amatayo. Ni umujura wa rubarwa Kabarore wakubitiwe Kabarore kubera kwiba telefone yamani. Komeza ukore subscribe kandi usharinge. Ni Kabasi TV Show ikugezaho ibiganiro bitandukanye. Niyo mwagurisha, niyo mwagurisha, niyo mwagurisha, Urabona. Niyo mwayigurisha. Mbere yo kugira ngo ugere hano mutware. Oya, ni gare. Yahita amucika. Oya, ntabwo bajyana n'igare. Igare turifunge. Kugira ngo tumwe. Igare turifunge, turifunge, urumva ashaka telefone umureke ajya kwishaka. Sigara ku igare. Ndasigara ku igare, ubundi ajyane n'umuntu ayizane, amwishyure, njye sigarana igare. Igare rirahari. Oya, bazunguka. Amafaranga nakoresheje nafashe umumotari 500, umuhungu yirukanka ariruka. Icyo nzi ko uyu mugabo namubonye ko ari igikire ariko kamera ikurebe. Genda ujye ureba hano we. Reba uyu mugabo. Uyu niwe ushitura abantu. Igare rirahari. Urumva? Reba neza muri ya kamera. Reba neza. Reba neza muri ya kamera komanya. Reka barizane. Reba neza. Ubura amaso urebe amujyane wajye kugira. Witwa nde? Muranja re. Neza ko telefone shyira muri kode. Shyira muri kode. Watabutse amatayo. Katurebe maraso katurebe. Amazina yawe cyane. Izi ni iki mwamukubise? Yaguye hasi yiruka yaguye. Murebe neza. Agenda ajye kwereka aho telefone yayishyira. Hagize umumero urushya ariko aho ngaho muri kamera. Oya, ava amushinzwe. Ntabwo urabona kamera iri inyuma mani. Igare rigume mu bayobozi. Ibyo waba ugiye kwikorera urabizi wewe. Uwo bibye sawa ni wowe. Yego twatumenye umuntu ufite igare. Oya reka twa. Oya ubundi ati banza umenye umuntu ufite ingwate y'ibintu byawe. Ushyiramo n'inyoroshyo ntabwo twamenya uko umuntu wose wasanga ikibazo. Ukajya muhengeka. Reka umuhungu umuhungu wose yagenda reka dutwaye telefone y'umuhanda ukuntu yavugije induru atamfasha tujyane kuzana telefone. Noneho reka tumenye umuntu dushyiramo nyurabwenge nk'abantu bize urukumva tumenye umuntu ufite igare tukumva tumenye umuntu ufite igare. Turi kumwe naho turishaka. Turi kumwe rata ibi. Rega wowe dore ibyo amazina yawe ni nde haje? Amazina yawe. Reka nkubwira akantu. Kama. Telefone ashobora kuyijya. Niba reka ngenda kubitagenda mu. Ahubwo turanatandukana. Maramo umwuka bakundeke. Dore umuntu dore umugabo iraboneka. Yari yaboneka rwose. Igare ni ryanjye we. Bari kumwe na mugenzi we ariko na mugenzi we bamupeturiye umukobwa telefone. Ukuntu byagenze nari ndi mu rugo yari kumwe na mugenzi we ugura ibyuma, arambwira ati rero nizaho mpamagara umuntu ugura ibyuma, ati ndamutiza hari akana ko akuzukuru ko mu rugo sinzi ukuntu kakase karize kaba gashatse ibyo kurya, yari aparitse igare ku irembo umuhungu arangije igihe nshyitse mu rugo ahita yikata arurira igare. Ndabwo ati yewe ati garuka garuka umpereza telefone yanjye. Umuhungu igare ararinyonga ararinyonga ararinyonga. Umufata atirukanka umufata. Kubera yuko ari mu cyaro umugabo umwe yabaye umwe akatira mu bigori mu muhanda. Nafashe moto y'5,000. Aromwe ati reka tuyagutangira uyu muhungu ugura ibyuma umwirukankeho. Moto iranjyana Mishenye Kabeza ahantu hose turakata, yari yatubwiye ku Kidimobe barahankitse ahantu hose natanahazi tukaba tuba twakari ku igare turamubona. Umuhungu sinzi umuntu wari umuhetse ngo sinzi ahantu amufatiye ngo niba ari hehe, sinzi ahantu ambwiye ngo amufate nkamuha ngo ndaguhamagara mu kitabo ahantu ntabwo ari gushyika no kukumva muri gatoki yahise akumanukamo sibwa hasi yari yambutse hakurya. Ndavuga ati kajya guswakira, ndavuga ati hajya namubona muri kaburimbo kimuka burya ngaca muri kaburimbo nicaye hariya ndamubonye mitaneri induru ni kuki umuhungu byagenze bamufatiye he nayi induru abantu bamwirukansa n'umumotari ntabwo muzi namwishe yaco yagiye genda baze abantu bose nakubwira ko ubujura bari babujura rwose. Telefone ifite agaciro none ntabwo wibye telefone oya telefone yo nayitwaye ariko nakubwira uburyo nayitwaye mu Rwanda ubwo yayibiye he telefone yo nayitwaye tubwira amazina yawe. Biragaragara ko wakubiswe n'abandi byagenze gute? Abantu bankubise simba kuba nakosheje njye nakosheje kandi abyemera. Noneho telefone y'uyu ibyo wemera ni ibiki? Ko telefone baguca bitanu none ibibazo ntabwo mumutera gucisha inzira zose umuhigahiga ahubwo nta nuko ari umuntu wo kuvuga ati wenda aranza ashyiramo imiyaga urabona ko ni akajura arambwira ati va ku igare. Gasi umugabo uri kumurutira ku igare. Okay. Kariya bari bafashe. Kare kaguhetse. Ariko akujyanye he? Ndamwe ni wowe ufata amafaranga 430 irani. Urangiza bihinga. Ntari. Oya, hano hari umusaza nabonye w'inyangamugayo. Hano hari umusaza w'inyangamugayo. Namubonye pe. Agiye gusigirwa igare. Wowe uhabwa amasaha 24 yo kuba wagejeje igare hano nuribura afata ibindi byemezo. Siko bimeze? Dore ukuntu ibintu bimeze n'icyifuzo cyanjye cyawe ni uko amena amafaranga 5000 nategesheje umumotari, ubundi uwo muntu bamubikira igare akarihamana. Turebe ko telefone iboneka n'ibindi n'ibihumbi 500 arabiguha. Turabivugana nyuma. Uyu mukobwa rero ni kuburana. Ubu koko ntabwo ari mu makosa yawe. Ubwa mbere twe tuzana telefone niyo yihutirwa, ibindi birazagenda. Reka turebe telefone. Telefone itaboneka. Mva we, telefone itaboneka biragenda gute? Buriya twari twicaye hano mu rubaraza turimo kumutestinga. Umuntu waguriye telefone mva tuvugane. Umuntu wa telefone uramuzi? Aho nayigurishije niho nzi ariko ntabwo muzi, ariko aho yarari ndahazi. None nibyanga biragenda gute? Kiri bumufashe nibyanga. Ujya hariya rwose. Urumva rata? Ntabwo najya hariya. Umva ikintu uri bumufashe nibyanga. Uza kugenda ufate iriya gare. Nishyire ku mafaranga yanjye. Gira ingwate. Ingwate y'uwo muhungu ko amafaranga ubu ntacyo afite. None wese.